Mbahaye ikaze mwese kuri TheBros Entertainment. Kuri ubu ni nyiri Twitter n'iki gikurikira Elon Musk agiye gukora. Ikaze mwese kuri TheBros Entertainment. Uyu munsi nicyo kibazo tugiye kugarukaho mu minsi mike kuri miliyari 44 z'amadolari umuherwe Elon Musk araba ariwe nyiri Twitter. Urubuga rukunzwe cyane ku isi kugira ngo buri wese noneho agiyemererwa kurutangarizaho icyo yifuza uko yumva ibintu aho buri wese agiye kujya atangira igitekerezo cye. Uyu ni umugabo ubusanzwe ukunda gushyira kuri Twitter ibintu bitangaje biba rimwe na rimwe bisekeje. Uyu kuri ubu ni ugomba kuba afite ijambo rya nyuma kuri miliyoni nyinshi cyane z'abantu bakoresha Twitter. Icyo twibaza n'icyo aza gukora kuri Twitter. Ese aratuma uru rubuga rutaba uruvugirwaho ibintu byayo by'abantu? Ese araza gutuma Donald Trump agaruka kuri Twitter? Igikomeye muri ibi byose, ese araza gutuma uru rubuga ruba urwo kuvugirwaho uko umuntu abyumva? Araza se kuzuza isezerano rye? Ni gute yatekereje kubikora? Kuko guhera ubu Twitter ishobora guhinduka isibaniro ry'ibitekerezo bitandukanye. Ibi ni byiza. Ahavugirwa urwango amacakubiri. Ese niyo mpamvu Elon Musk umwe mu bavuga rikumvikana yakunze kugenda avuga nabi bimwe mu bigize Twitter, avuga ko itagitanga ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo. Rero ni gutuma umuherwe abigenza. Iyo yifuje impinduka akenshi agura iyo kompanyi, niko Elon Musk yahisemo kubigenza. Rero kuko guhera ubu ariye, dore ibyo yavuze agiye gukora. Icya mbere ni ugukuraho account zikorwa n'abantu inshuro nyinshi kubera inyungu zabo, ndetse gatuma umuntu ukoresha Twitter amenyekana. Ibi ngo bizatuma abantu barushaho kwizera urubuga, ndetse ikiruta ibindi nk'uko ubwe yabyitangarije ngo arifuza ko Twitter yaba urubuga umuntu atangiraho igitekerezo cye icyo ari cyo cyose cy'uko yumva ibintu. Reba ibyo ubwe yigeze kwitangariza kuba mwanga. Yaravuze ati, ndifuza ko abagira icyo bamvugaho cyiza cyangwa kibi nabo bagomba kuguma kuri Twitter, kuko icyo nicyo gisobanuro cy'ubwisanzure mu gutanga ibitekerezo. Bikomeje gutya bishobora gutuma Donald Trump agaruka kuri Twitter akongera kuyikoresha, kubera ko Elon Musk arifuza ko byahinduka ntibibe nk'aho ari urubuga rukumira bimwe mu bitekerezo, ahubwo Twitter yifuza ko yaba ahantu amajwi yose yumvikanira. Aka kanya ushobora kutabyemera, ariko akenshi ibitekerezo bivuga ku mpinduka rimwe na rimwe bicibwa intege mu gihe biba bigaruka, kuko ibintu byagenda. Igihe unyujijwe ku mbuga nkoranyambaga, akenshi uzasanga ibyo bitekerezo bicibwa intege, akenshi bigabanyirizwa umwanya, ntibihabwa umwanya ngo biganirweho, bivugweho mu biganiro bifitiye abantu inyungu. Niyo mpamvu kuri ubu ngubu benshi batewe ishema no kureba icyo Elon Musk agiye gukora, kubera ko ubwisanzure mu kuvuga uko umuntu abyumva kuri murandasi benshi bemeza ko bikwiye kuba bifite umwihariko. Ese wowe ubyumva ute? Ese utekereza ko imbuga nkoranyambaga zigomba kubaho umuntu atangira igitekerezo cy'uko yumva ibintu? Ndabashimiye mwese. Ciao.